Tugeza heza uje umucyo nabari mwubwo buranga ukwiye imico ndetse n'ingeso byiza mwirinde ndamutateganyije twubake ejo heza tubeho neza aho neza beho neza tugira ubuzima bwiza. Haya dufite yapa dukomejo yade kuyagwa buhere yakunda kunde no yabunga bunge yaseseka yenta yorwa nibyo bimenye gukimwe hano kwisi cyose no gushaka ikiza gusakaba n'icyo wiruka musanga kubaho neza kuri twe n'icyo gusa dushaka imboneza mikurire kuba kiri bato kwanza tekereza ufite ubuzima buzira umuze abana bawe babayeho neza iterambere ari ryose. Nyarwanda wivurize ku gihe ubwisungane mu kwivuza burakenewe haranira kugira ubuzima bwiza ubyarabuhashije kurera ugahurira umwana ku gihe. Bagenzi banjye muze dushyire hamwe nitwe mbaraga z'ejo mucyo turwanye ibiyobyabwenge byo bitwicira ubuzima ejo hazaza tubafite mu biganza. Cyane kurusha uko twayisanze mu buzima bwiza burambye. Kivuka wahabwe indyo yuzuye itakuba we ubaho ubuzima bwiza maze turerere neza igihugu gitera imbere. Oh,
turaganira ku cyorezo cya SIDA turimo turaganira mu kiganiro susuruka genitwa nibishaka Jean Baptiste. Hirya no hino imibare igenda igaragaza yuko ku rubyiruko igenda izamuka ku cyorezo cya SIDA. Twamaze kubona yuko ubwandu bwa SIDA mu myaka 15 ishize u Rwanda rwagerageje ubukangurambaga butandukanye bituma bitazamukaho bikiri gatatu n'uduce duke ya kwijana cyangwa gatatu nibitse hafi ya bitatu kwijana. Ni kigaragara yuko habaye kwifata ndetse n'abanduye bagakoresha imiti igabanya ubukana, kandi hakabaho ko serivisi zitandukanye mu bitaro hirya no bya leta zitanga serivisi yo kurinda abantu no kubakangura kwirinda icyorezo cya SIDA. Ikibazo turimo kwibaza muri aka kanya kiragira kiti: ese ku rubyiruko uyu munsi ari rwo rwitaweho no mu bukangurambaga, wakwibaza ute se mbere y'uko habaho ikibazo bumwe mu buryo bwo bwanduza virusi itera SIDA harimo imibonano mpuzabitsina? Ntangiye nibaza nk'umunyamakuru nti se ubundi urubyiruko rwemerewe gukora imibonano mpuzabitsina? Nkongera nkanibaza ubundi ni ryari umuntu yemererwa gukora imibonano mpuzabitsina? Ndi kumwe n'urubyiruko, nakunze kwibanda ku bahungu n'abakobwa, ntabwo batubwira amazina yabo muri iki kiganiro baraduha ibitekerezo. Ubundi ni ngombwa ko umujene imibonano mpuzabitsina? Ni ibintu bye. Jena agomba gukora imibonano mpuzabitsina, agomba kubyigishwa kuva ageze igihe cyo kuba yaba mukuru agabasha gutekereza, agomba gukora imibonano mpuzabitsina bakabimwigisha bakamwereka uko bigenda, aho kugira ngo agende ajye kubikora handi akabikora ari uko nyine ari necessite, ahubwo akabikora nyine ari uko yabyize akabikora neza. Kuko iyo wize ikintu ugenda ukivuga abantu babikubwira birushaho kuba neza. Kaduhere ku kigero nk'umukobwa, wumva umukobwa niba wemera koko ko hari ibyo umukobwa yagombye kuba abarizwa muri iki cyiciro cyo kuba yakurimo na mpuzabitsina, ku kihe kigero? Ndumva nta myaka umuntu agomba kugira gukorera imibonano mpuzabitsina, kuko uko isi tugezemo wa mugani ni bimeze nka besoin, imeze nka basic need. Kuko usanga rimwe na rimwe abakobwa bicara niho havaho ibintu bya masturbation, ugasanga ari kwimasturba cyangwa ari gukora ibindi bituma za hormone zimuvamo mu mubiri, kandi ugiye ukabyiga ukagwereka ko bikora umuntu arabikora neza. Nta kigero, nta myaka ihari. Iyo utangiye gukura waragiye mu mihango, izo hormone urazidevelopa, kandi kugira ngo zive mu mubiri ugomba guhura n'umugabo. Birumvikana, turimo turareba icyegeranyo gihari cya RBC ndetse n'ibipimo by'isi birerekana ko hagati y'imyaka 15 na 24 bugarijwe n'icyorezo cya SIDA. Kuba urubyiruko rukora imibonano mpuzabitsina rutarashaka ntiyaba ari impamvu ituma iyo mibare izamuka mu rubyiruko? Wowe urabyumva gute? SIDA ni indwara mbi, ni indwara mbi pe. Ariko imibonano mpuzabitsina si ngombwa ko hari imibonano mpuzabitsina idakingiye, hari n'imibonano mpuzabitsina ikingiye. Ariko tekinoloji tugezemo muri iki gihe muri 2022, umuntu ntabwo navuga ngo iyo tuvuga ukundana n'umuntu mugira igihe mukavuga ati reka tujye kwipimisha. Iyo udakundanye n'umuntu mutaripimisha n'ibyo bintu nubwo sinzi ukuntu abantu baba batekereza, mugende mwipimishe ubanze umenye ahantu hahagaze, umenye kuko sinaguha detaye zose z'ibintu bibera mu buriri. Ariko ibintu byose biba nk'abantu baba bari gukorera sex n'iki ubusanga nyine bakora bakora ibintu nyine ibintu umuntu agomba gukora azi undukuna partenaire uko ahagaze. So ikintu njye navuga, SIDA yandura kubera kutamenya. Abantu imibare yabaye myinshi kubera kutamenya. Ntabwo wajya kuryamana n'umuntu ntukoresha n'agakingirizo utazi uko ahagaze, uhuye nawe nijoro rimwe aho usanga nyine ari ukutamenya n'ubujiji. Ariko aha tumaze kuvuga mu kiganiro, tumaze kuvuga yuko umukobwa umaze kujya mu mihango kandi n'umwana wiga muri primaire ashobora kujya mu mihango yiga nko mu wa gatandatu primaire, niho nashaka kureba ku miterere y'urubyiruko. Wowe uri umujene, kuko hari urujene urubyiruko rukuru n'urubyiruko rukiri rutoya. Ibi ngibi wabispesifisiya gute? Okay,
uvuze gutyo nago navuga ngo niba umukobwa agiye mu mihango ahite automatiquement ajya gukora imibonano oya ariko nago nshaka gushyiraho aje kuko urumva bya nka naba mbijyanye nk'abantu bakoze babaye raped bya bahita bumva ko nyine you know hari ibintu biri babo bari type of different ariko ikintu nshaka kuvuga ntago washyiraho imyaka kuri ku mibonano niba wowe igihe wiyumvishe ko uwumva ubishaka ntuje kwimasturba ntuje gushaka you know wowe ugende ushaka mu partenaire niyo mwamukunda cyangwa mudakundana umenye ko hagaze ugende usohora izo hormones ziri mu mubiri wawe nta kibazo kirimo nta cyaha ibi bintu urubyiruko kumva wabyumvika n'ababyeyi babyumva ababyeyi ntago babyumva ariko nabohegane gatura abantu twese we are human beings ntago uzifata ngo ujye kwiyica kandi ibyo bintu bigira ikibazo mentally kuko ukuntu umuntu akomeza abikora you know bigeraho bikakugereye ikibazo mentally so ku babyeyi ntago ari ngombwa ku babyeyi bamenya buri kimwe cyose ariko icyiza nyine nuko ngiye ikintu iyo wimenye ukiyitaho ukamenya uko ukora ibintu byawe neza I guess ni ingaruka ababyeyi babimenya ariko hakugezeho ingaruka ntabwo umubyeyi azabona umeze neza ngo abikuburanire you know aha ni ibitekerezo by'urubyiruko turimo kuganira twirinze gukoresha amazina muri iki kiganiro duhitamo gukoresha ibitekerezo uyu ni umukobwa twaganiraga ariko si ngombwa byose tubyumve kimwe reka uyu nawe tubwire uko abyumva ikibazo cyatangiye kigira kiti imibonano mpuzabitsina ni ibintu by'urubyiruko cyangwa n'ibyo abashakanye ku ruhande rwanjye ntabwo imibonano mpuzabitsina ari ibintu by'urubyiruko kubera ko uko twigishijwe mu mashuri atandukanye twigishijwe yuko imibonano mpuzabitsina uyemerwa ari uko umaze gushyingiranwa mu buryo bw'umuryango niko twe twamaze kubyigishwa kubera ko twaje gusanga ko nko bari kuvuga ngo imyaka 13-12 ujya mu mihango ariko ukavuga ngo ushobora guhura n'umuntu nk'uko akagufata ku ngufu ariko guhera kuri iyo myaka ujya kuri 17 ugasanga cyakirakurikiranwe kubera ko haba habayemo ubujiji kutamenya kubera ko imyaka y'ubukure mu gihugu igaragaza ko ari 18 kuzamura ubwo rero aho ngaho kuvuga ngo ni uko umwana w'umukobwa ageze mu gihe cy'imihango akajya gukora imibonano mpuzabitsina ntabwo ibyo byemewe ubwo rero twigishijwe yuko iyo umaze gushyingiranwa aribwo uba wemewe gukora imibonano mpuzabitsina nabona mugenzi twaganira atarabyemera ko turi kumwe n'abahungu ntabwo ari abakobwa gusa hari icyo ushaka kongeraho ku byo avuze reka twumve icyo yongeraho ngo ntago byemewe ntago byemewe n'ayahe mategeko hari amategeko ashyiraho ngo ntago wemerewe gukora imibonano mpuzabitsina ufite hari amategeko avuga amategeko y'umuryango y'ababyeyi anoya ababyeyi n'amategeko bashyiraho umubyeyi arakurera akagukuza akakwereka ikibi n'icyiza wowe iyo ukuze niwe wihitiramo hari itegeko rya kabiri rituruka ku itorero cyangwa idini idini umva nkubwire ntago ngo uzategereza igihe uzashakira ubizute niba uzashakwa ese niba ugeze muri urwo rugo ugasanga iyo mibonano wari utegereje imyaka 30 usanga ntago ikuryoheye uzaruvamo ruzakubera rubi kuko nicyo kintu wari utegereje ngo ugasanga umupartenere wawe nta n'ubwo umwishimiye ntago akuryohereza ugasanga nyine bibaye zagara urugo ruvamo da nta n'abana ubyara burya nta myaka turacyakomeza tuganira reka ndabona hano umusore afite ingingi mira ntago ndi kuganira n'abakobwa gusa tubwire igitekerezo uracyumva gute ikibazo imibonano mpuzabitsina urubyiruko ni ibintu byarwo cyangwa ni by'abashakanye ntabura nta bintu byagenewe abantu runaka kubera ko impamvu nta cyagenewe abantu runaka n'abo bakuze babanje kuba urubyiruko mbere y'uko baza kuba abantu bakuru kandi nabo babayeho kubera ko babyawe kandi babyaye ko ari abarapolo sekisuweri so rero numva ngewe icyangombwa nk'uko abandi babigarutseho buriya biriya bintu uko batagereranya bitera n'indwara kinagiye ngana n'abaganga kuko ati iyo utabikora indwara nyinshi uzumva kujya kumva ukuntu umukobwa afite imyaka 10 ngo umugongo ngo kubera iki hari ibyo yagomba gusohoka n'ibyasohotse bimugiramo ikibazo urumva ugasanga ibyo byose byabaye
kubera kwitwa ngo nokutamenya ariko njye hari nkagaruka nanone ku bintu byanjye n'imyemerere buriya bari abanyamadini n'amatorero no bantu bajyana uruhare ibyo byose kugira ngo bitaba umuntu uzakora ibintu uzakora bikanda karangiza ugasanga uzakora ibivuga kuti ntuzasambane ntuzasambane nyine niko byitwa ntuzasambane ntuzagire gute kandi umuntu arabivuga gutyo ejo najya kwa muganga akajya kubera izo ndwara bamusanzemo uzasanga wa mutungo n'ibindi byose yaruhiye bigiye kurangira he mu bitaro kubera icyo kibazo rero nta makuvuga ngo uyu nguyu ntabwo abyemeye ntabwo kubera icyo zari umutemerewe kurya rega biri ariko nta muntu utemerewe kurya biri nk'ibiryo ni ibiryo urubyiruko kuri mwe ni nk'ibiryo ni ibiryo urumva turacyakomeza tuganira hano hari undi musore nawe mbona yateye agatoki nawe tubwire icyo yaravuga agakomereza aho yarageze nawe ubona kuko imibonano mpuzabitsina n'urubyiruko ni ibintu byarwo cyangwa tubiharira abashakanye njyewe ikintu ngomba kubanza kuvugaho ni uko tutagomba gukompara amajenerasiyo niba abantu bakuze bavuga ngo twebwe ngo ntabwo twabikoraga uretse ko ntanabyemera kuko twabonaga abantu bajya kuroha abakobwa turabyumva bajyaga kuroha nuko babaga barabikoze babaga batwite ariko umubyeyi uvuga umunsi ngo ifate ni uko kiriya gihe bitewe n'igihe byo byarashobokaga ishobora kuba ari mu rugo ntahure n'umusore ariko uyu munsi hari iryo terambere hari no kuba aho isi igeze icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri umuntu wese umuntu muzima ino rumari kubera iki se akaryana mu ihuriro karamutse kaje nawe atakwirwana ugasanga yaragiye yarawumagara wamugana umugongo wabaye nk'umuguno w'ibati ngo ntabwo yagenda ngo nawe nk'uko dukora ikinyabiziga isuku tukamena amavuta n'umusore agomba kugenda akabikora n'uwo mukobwa akabikora ahubwo ikintu kigomba kubaho ni nacyo gikomeza gutiza umurindi ingaruka ziva muri iyo mibonano mpuzabitsina ni uko wakutaberurira ngo bamubwire bati uziryengesera ariko nucikwa hari agakingirizo hari uko kubanza kwipimisha hari ukubanza kumenya niba utari muri cya gihe cy'uburumbuke ibintu nk'ibyo byose tugahabwa amakuru nyine ya nyayo ariko ayo makuru uyu mwayakura he nk'urubyiruko mwagombye kuba muyakura he uyu munsi twakwiye kuba tuyakura mu miryango yacu ubwo ni abaturere cyangwa ababyeyi bacu ariko usanga kubera kutayatanga tuyavana ku mbuga nkoranyambaga cyangwa tukayavana mu buhamya bw'abandi niba njye nawe duhuye ukavuga uti abantu kuburya kubikora biraryoha ayo niyo makuru mpawe nanjye ndagenda mbigenzure aha birumvikana biracyari ikibazo gikomeye cyane aho urubyiruko rwo rwemeza yuko ari uburenganzira bwarwo ku ruhande rw'ababyeyi nabo turaza kuganira batubwire uko babyumva ariko imibare iyo ukomeje kureba hagati y'imyaka 15 na 24 nicyo cyiciro kirimo ubwandu twavuga ubwandu bukwirakwira byo byaba bituruka kuki reka batubwire icyo batekereza ko cyaba gitera leta kubihaguruka igashyiraho n'ubwo bukangurambaga ifata urwo rubyiruko ruri muri iyo myaka impamvu reka nkubwire mu bati buri uzarebe ibintu iyo bihujijwe uzarebe impamvu bakunda gufata abantu bacuruza magendo nyine ibintu bibujijwe umuntu ahita atangira kugira amatsiko yo kumenya ngo bimeze gute na buriya rero kuba bagenda babwira urubyiruko ngo ntimukore ibintu mukore ibindi bahita atangira gutekereza impamvu ki bamuze agiye kugira iki kubikora akibaza impamvu bigira iki babimubuza akajya kubikora noneho akanabikora muri ubwo buryo atani proteje bikamuviramo izo ngaruka ariko habwiye ati ibi ni ibintu bikorwa ni ibintu biri normal bikorwa ahubwo bakagura gusa uburyo bagomba kugira iki kubikora ariko kubabwira ngo ntuzabikore ntuzagire gutya bagahisha ibyo ngibyo n'ugiye kubikora akabikora yishe uburyo uzareba umwana iyo isamukanira cyangwa nyina urumva iyo uzareba umwana iyo ababyeyi bakanira cyane umwana yakoze ikintu cyo kumva ngo papa noneho ngo arangice kubera iki hari ibyo yakoze azi ko yabujijwe na se urumva ariko iyo mbwati uzabikora ari kubikore gutyo umwege ngenzi umugabo inzu umugore umugabo yari yaramunaniye nyina mu kinyuma ariko yajya kugenda muri parking akamushyiramo imyenda akamushyiramo n'agakingirizo kamwe ati rero ndabizi ntabwo bimeze neza niba unoza gucika uza kuza kwiporoteje urumva ibyo byibuze akaba azi uko bibaho ariko iyo utangiye mu izina rya Yesu cyangwa mu izina rya Yesu kandi mu izina rya Yesu izo ngaruka niziba n'ubundi ntabwo zirakubuza se kugira ngo ni uko wavuze ngo mu izina rya Yesu ntubwo nawe umusobanurire wamubwira ati bimeze gutya uri umuntu uzabikore wo kurinda ubipfana wa mugani kandi mu by'ukuri iyo mibare niho izanaturuka kuko dopolisi abikoze yihishe niho azakuramo n'izo ndwara cyangwa agakuramo n'iyo nda kujya kubona agiye kujya kurwana no kujya kuyikuzamo ejo ikanamuhitana ariko iyo aza kuza kumubwira ati nubikora ugire gutya haba kumubwira ngo ntabwo byemewe ngo uyu mwana akore muri iyi myaka ngo ntabwo byemewe kubera iki se kandi abikeneye umubiri ufokisiyona ari muzima iyo ufite umubiri muzima reka tumubaze uyu mukobwa tubwire icyo yongeraho kuri iki gitekerezo cyawe dusoreze mu kanya ku kindi kibazo kimwe ibintu byo kuvuga njye ndunganira iki navuze byo kuvuga ngo kugenda wihisha ababyeyi hari ababyeyi bakanira hari ababyeyi bagukanira akakubuza ikintu kandi noneho ukuntu twebwe duteye biri turi wired yo kumva ko niba utubujije ikintu turagikora kugira ngo turebe ikintu tubujije turebe niba ari cyiza twe twihitiremo byose murabihirikira ku babyeyi kandi bafite amakosa
oya ntago wabigira byose kuko hari nabana kubagana kandi navuga ngo ntago wabivuga blaming ababyeyi ariko nabyo bigira n'ukuntu warezwe hari abana barerwa bafungiranye ibyo abo benshi ubusanga ari nabo bakora mu bipango baye babandi bo mu bipango ubusanga kuko abafungiwe ahantu ni nko muri gereza ubushaka gusohoka ubushaka kumenya ibintu so iyo bikoze gutyo rero ashobora kuryamana n'uwo ari we wese ariko iyo ikintu nge nabwira ababyeyi muzajye muganiriza abana banyu mubereke ati nuko bakora imibonano nuko bagenza gutya ni ucimyeyo byose bakabivuga bakabibaganiriza kuko iyo open inzapa tugira ikibazo ababyeyi b'abanyafrika nago bakunda kuganiriza babumva nyine bitesem guzabyigira mu ishuri kandi ishuri naryo nago ribikwigisha so iyo uri umubyeyi cyane cyane wo mu mama ukicaza umwana wawe ukamuganiriza ukamubwira uti abahungu bakunda ibi abakobwa dukunda ibi umukobwa satisfeze umuhungu gutya ibyo bintu nyine icyo kiganiro akabona ko yakwisanzuraho umukobwa ntagashobora kuzagenda ngo twarinda cyangwa afata iyo sida cyangwa ibiki n'ibiki urumva rero biba byiza iyo umuntu aganiriye akamenya ikibi n'icyo cyiza ariko abibikuvuye ku babyeyi iyo umubyeyi atere yawe akavuga tuzabyigiraho cyangwa isi zakwigisha nizo sida nyine niyo miteze na mburuko kimwe mu bituma haba ikwirakwizwa ry'agakoko gatera sida inda z'indaro ndetse n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina harimo kutirinda hakoreshwa uburyo bwo kwirinda urubyiruko rero akenshi hari aho bivuga yuko hari urudakozwa agakingirizo imyumvire y'ikoreshwa ry'agakingirizo kugatwara kukagura ndetse no kugakoresha uru rubyiruko rurarivugaho iki turimo turavuga kugakingirizo biravuga yuko niba urubyiruko muvuga ko mubyemerewe hakabaho izinda tubona hakabaho ukugutwita hakabaho ndetse n'izindwara zandura ndetse na virusi itera sida ikazamo bivuze ko urubyiruko agakingirizo hari urutagakozwa hari urutakemera hari urutagakoresha n'urutinya gukoresha cyangwa se n'urwihishahisha imyumvire ku rubyiruko ku ikoreshwa ry'agakingirizo murayumva gute hari impamvu nyinshi zitandukanye hari icyambere cyo kuba hari imyumvire nyine rusange navuga idahwitse ndarabavuga ngo kutarira bombo mwishashe zo turime tujya tuzumva icyo ni icyambere nabyo urubyiruko murabivuga kandi nanjye mbivuze icyo ni icyambere ikindi cya kabiri ni kwa kwizerana kuri hagati yacu ariko tutipimishije ikindi cya gatatu hari igihe abakobwa bigiramo uruhare mbashyireho ayo makosa wowe ubishyize ku bakobwa ndacyakomeza ariko hari ukuntu umukobwa w'uyu munsi akenshi niba ari umuco wabo niba ari iki bakunda kugorana ntawuvuga urabona mu bihugu byateye imbere cyangwa abanyaburayi umukobwa ashobora kuzabwira umusore ati dusohoke tujye kuryoshya tubikore kandi kuryoshya ubwo mbese bikubiye iherezo ryabyo ni imibonano mpuzabitsina uzi ko banateye imbere hakabona ama webusayiti ya datinga anaganisha ngo ugahitamo icyiciro ushaka ariko niba umukobwa uyu munsi ushobora kumubwira uti ngwino ndebe ngo se mukayenda mugeraho ngaho akayenda byose biba bimeze nk'imbaraga mbese nko kumuforuza iyo ni nk'aho niba nabyita umuco niba ari kamere y'abagore b'abanyarwanda cyangwa abakobwa icyo ni kimwe none ikindi rero kiba kibitera icyo gihe iyo bibaye gutyo rutipe nawe ahita avuga ati nyamuneka atangendane ugahita ufatiraho noneho hakaba na ba bandi ukavuga uti nijya gushaka agakingirizo ndasanga agiye ubu se wamusiga mu nzu ukajya kugura kwa murokore uhasanga yateze moto yanyanyagiye noneho ugahita uvuga utereka mfatireho ubwo nyine iby'uyu munsi bwigeje barabeje noneho nyuma yabwo aho n'abandi basore babahora batiteguye ugasanga tuvuge ari ahantu hamwemerera cyangwa hashobora gutiza umurindi kuba yakureba imibonano mpuzabitsina gufatirana oya yenda si ugufatirana tufate nk'umuntu ushobora kuba tufate nk'abantu bibana ashobora gutumira umukobwa ariko n'ibyo bintu akabitekerezaho ariko mu gihe wa mukobwa kukora ko kaka no kuvuga ngo ni uguhatiriza ashobora kumuta muri uwo mutego ariko abaho n'abasore baba bari aho ugasanga nizo pudanse ntazabitse katwerekeze ku rubyiruko n'ibijyanye na rwo hari amapati hari ibintu birimo akabari gusohoka n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo biganisha hari wagakwiye kugenda nk'uko ugenda uvuga uti mfite ubunite bwo kuza guhamagara umuntu cyangwa mfite agahumbi ukagura amayinite n'agakingirizo ukaba ugafite imbere
ukagenda uvuga uti nkuko nshaka kugura amanite cyangwa unyobwa bwo guhekenya reka nkora gakingizo nshaka singakoreshe ariko nangwa nkagakoresha ntahe ndi mu ryegenya ubundi urubyiruko bagenza ibyo bintu babyumva se niyo mpamvu ndi kubabwira ibi ngibi wowe utarabyumva ujye ugenda uvuga uti ngaka nkuko mfite nge ndebe ikarita niba ari transport amafaranga niba ndi burebe tayipandigo yanjye ndebe ko nagakingizo ngafite mu gihe ngiye guhura n'abantu mugenzi wawe ari hano wowe urabyumva gute njyewe ndimo ndareba mu mibare izamuka nkatekereza yuko byanze bikunze haba habaye imibonano mpuzabitsina idakingiye twagira ngo tubwire urubyiruko biravuga yuko hari abatabona umwanya hari abatabiha agaciro hari n'abatabikozwa ubwo turaza kureba uruhare rw'abahungu n'abakobwa njyewe kuri icyo kibazo uburyo nkibonamo nakibona mu buryo bubiri ubundi nk'uko twabigaragaje mu bitekerezo bya mbere ubundi gukora porosegisiyo cyangwa gukora imibonano mpuzabitsina ni ibintu ubundi byakabaye munakora bitekerejeho ibyo rero bindi njye numva ndabifata mu buryo bubiri bw'uko ababikora ashobora kuba wenda ari indaya kuko indaya ubundi ni umuntu ushobora kuba yakora ibintu ibimujemo byose ni nk'umusinzi umusinzi ikintu kimujemo cyose ahita kivuga ko nta kontrol aba agifite ubwo n'ubusinzi ubwo twabifata nk'ubusinzi muri rapport sexuelle ariko ubundi nk'uko mushiki wacu yabivuzeho ko ari ibintu umuntu atekereza wakaba ufite nawe ufite niba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu mu byumva kimwe kwipimisha mugakora tesite mukareba umunota umwe ukabonye uko uri muzima nawe ari muzima mwarangiza mukakura ibyemewe ariko biba byo kujya mukabarura urakoze rapport sexuelle ugiye hano ukoze ibingibi biriya nabyo ni umwanda ni ukwiyandarika biriya njye ntabwo si we haba havukira ya mibare izamuka byose ari abaterinda ari abagira gute byose byaturuka aho ngaho ariko habaye ko umuntu afite umuntu babikorana n'inshuti ye cyangwa niba ari umugabo cyangwa ari umugore wubatse akabikora gutyo nubwo bwa ntabwo bwakora ku buryo wakizera umukobwa ashobora kuza kukureba avuye i Nyamirambo n'i Kanombe na ku gisozi nawe wirinda gufata ugafata nyine umuntu umwe ufata umuntu umwe kumva ko ufite umuntu umwe kuko uvuga ati uyu muntu ndamufite noneho kuki igitangazamakuru kigira umurongo kihari kuki udashobora kumufata uri umwe se wakaba afite benshi unizera gute oya oya ibyo ni ugushurashura kandi ibyo niho namagana ibyo ni ugushurashura aha turacyavuga hari umwe utabyemera turaza kuvugana nawe reka dusoze tubwire nk'umukobwa wowe ni icyo utekereza ku kijyanye no kwiporoteja mu gihe yewe ntabwo rwose n'utw'udukingirizo ntabyo numva kuko icya mbere agakingirizo normalement barakubwira ko kakurinda sida 99% n'ibice 9% so ukeneye iyo rimwe kuba wakandura sida wagakoresha utagakoresha still n'ubundi uzandura sida ikintu ngewe nashishikariza abantu umva kwipimisha n'ubuntu bafite mitiwere bafite ramba bafite MMI bafite buri kimwe cyose ugiye ugafata ko n'ubundi imibonano uba wayipangiye kuko ibintu bidapangiye nabyo bivamo izo ngaruka niba wapangiye iyo mibonano wajya ugafata kugenda ukipimisha ahubwo ikintu nakangurira leta y'u Rwanda ni ukuzajya bakora ku buryo umuntu ashobora gutanga sinzi ukuntu babigenda agatanga sampo yiwe bakamuha ibisubizo kuri telefoni kuko hanze birahari hari n'abipima n'uburyo bwo kwipima quick test ziriho ariko icyo nashaka kubaza uramutse ugiye kwipimisha bakaguha igisubizo kano kanya barakubwira ngo nta bwandu bwa virusi itera sida ufite kora imibonano rwose wisesuye urahita ukora imibonano kandi bakubwira yuko ushobora gutegereza ukamara byibuze amezi atatu kugira ngo ukonfirime ko icyo gisubizo kiri negatifu koko kandi bakubwiye kuri negatifu bakubwira kuri negative nta gihe cyo gutegereza kuko aho gakingirizo nta mibonano iryoha rwose mu gakingirizo ibyo ntabwo ushobora kubimbwira imibonano iryoha ari uko imibiri ihuye ibyo bishashi bindi baba bari gushyiramo ntabwo mba mbyumva abo ni bamwe mu bakobwa niko batekereza turacyakomeza ikiganiro cyacu turi kumwe n'undi utabyemera ukurikiza ikiganiro cyacu twagira ngo nawe ugire icyo kivuga watangiye uvuga yuko utanemera yuko urubyiruko rwagombye gukora imibonano mpuzabitsina biturutse ku muco w'ababyeyi ndetse n'umuco w'amadini n'itorero wowe urabivuga hiki ku ruhande rwanjye ntabwo nemeranya na mugenzi wanjye ibyo ari kuvuga bitewe n'uko icya mbere ubu kiri urubyiruko nicyo kibazo kiriho igihugu gifite aka kanya uri gusanga urubyiruko rwinshi rutari kubaka kubera yuko bari kujya muri iyo mibonano mpuzabitsina ya hato na hato ugasanga umubare w'abubakamo uba mukeya kurusha abari kugenda badafata umwanzuro wo kubaka ubwo rero ku ruhande rwo kuvuga ngo agakingirizo ngo n'ubusanzwe ujya ufata uwo mwanzuro wo kuvuga ngo ujya gukoresha agakingirizo wamaze gutana wagiye muri za ngeso mbi n'ubusanzwe ahubwo ku ruhande rwanjye numva niba ari agisida byakubayeho nka gutyo
gakoreshe kugira ngo uproteje n'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza. None se niba utagakoresheje ejo hazaza ubuzima bwawe ubumaze kubishya mu kaga. Uyu mugenzi warakubwira ko desire sexuelle cyangwa se ibyiza abashaka mu rwose bose bitamugeraho. Oya, ntago ndi kwemeranya nawe rwose kubera yuko ibyo ari kuvuga n'ubusanzwe ari hanze yasije ibyo turi kuvuga kubera yuko we ibyo ari kuvuga ntago bihuye n'umuco nyarwanda. Kubera ko umuco nyarwanda twemeza yuko uwemere gukora imibonano mpuzabitsina ari ubamaze gushyingiranwa. Igikurikiyeho nanone niba ari ni nka accident, okay? Ubwo bushuti buganisha kubaka ingo. Ntago ubwo bushuti buramba nta kubaka ingo zihari. Ibyo nibyo biri gusenya umuco nyarwanda. Ugasanga n'ubusanzwe umuco nyarwanda dago. Reka tumuhe dusoza asoreze ku muco hanyuma tugaruke. Uwo muco, umuco nyarwanda twicare ngira umuco ariko reka nkubwire. Umuco nyarwanda ari kuvuga kera ko habagaho umwami. Kera nta dukingirizo twabaga, kera bakoreshaga iki? Kera. Kera byabagaho se buriya? Ntago byabagaho. Umwami yagiraga te yaryamanaga n'umugore abonye mwiza akabyara umwana. Hari abantu b'indaya babagaho nk'abantu bakije. Icyorezo cya sida ntago cyari kiriho. Ntago ari kuba kitari kiriho. Nuko kitari kizwi. Ntago sida ije aka kanya, ntago sida ije ubu. Ibyo bintu nuko abantu batabyumva. Ntago sida ije ejo bundi. Hari izindi ndwara. Na sida ishobora kuba yari iri ariko batazi ko yitwa sida. Baraje kuyidiscoveringa nyuma. Reka twumve n'undi. Ibi bintu rero ababyeyi bagombye kumva yuko uko ibintu bihinduka ni nako n'imyumvire n'imyitwarire ibintu byose birahinduka of course. Ni ukuvuga ngo iyo ubujije umwana ikintu cyangwa se ukamwereka yuko kiriya kintu atabifiteho uburenganzira icya mbere bwo kumenyaho amakuru ahagije, ndavuga gukora imibonano mpuzabitsina nta makuru ahagije uri kumuhereza kuko ntago ngo igihe cyagira. Azishakira amakuru kandi ahazayakura ni habi. Ntago bazamuhaye amakuru yo gukora imibonano mpuzabitsina ahubwo bazamukoresha iyo mibonano mpuzabitsina babwereka uko bigenda. Noneho uzisange wa mwana atakiri umwana ngo yarabaye umugore cyangwa se umugabo w'abantu. Ni ukuvuga ngo umubyeyi ahava akagera ngiye uko mbyumva agomba kwereka umwana ko gukora imibonano mpuzabitsina niba afite imyaka 18 bibaho ashobora no kubigwamo birashoboka ntamwege ko ari n'ikibazo. Ari naho nge nshishikariza n'ababyeyi kuba umwana byamusangana prudence yashobora no kumubwira prudence akaba yayimuhereza akaba yayigendana yaba ku ishuri yaba ku kazi n'importe he yaba ari mu rwego rwo kwikingira iyo sida ndetse n'izo ndwara zitateguwe. Dusoza wowe uramutse ubonye umukobwa afite agakingirizo muri mu isakoshi yiwe ugira iyihe mitekerereze? Imitekerereze ngira ni isuku. Ikindi yari isobanukiwe. Ntabwo njye mbitekereza yuko ari umusambanyi. Oya, mpita mbonamo ibintu bibiri. Uwo mukobwa yari isobanukiwe kandi agira isuku. Murakoze cyane. Ni urubyiruko twasuye, urubyiruko rukuru ndetse b'abasirimu bari mu mujyi wa Kigali. Tugeza heza uje umucyo nabari mwubwo buranga ukwiye imico ndetse n'ingeso byiza mwirindi ndamutateganyije twubake ejo heza tubeho neza. Hajya dufite, yapfa dukomeje yade kujya kwa buhere.
kunda kunde no yabunga bunge yasesekaye ntayorwa nibyo bimenye kuri kimwe hano kwisi cyose no gushaka ikiza gusakaba icyo wiruka musanga kubaho neza kuri twe nicyo gusa dushaka imboneza mikurire kuba kiri bato kwanza tegereza ufite ubuzima buzira umuze abana bawe babayeho neza iterambere ari ryose abaho neza Nyarwanda wivurize ku gihe ubwisungane mu kwivuza burakenewe haranira kugira ubuzima bwiza ubyarabuwashije kurera ugahurira umwana ku gihe Genzi banje muze dushire hamwe nitwe maraka zejo mucyo turwanye ibiyobya bwenge byo bitwicira ubuzima ejo hazaza tuwafite mu biganza cyane kurusha uko twayisanze mu buzima bwiza burambye kivuka bahambwe njyo yuzuye itakubawe ubaho ubuzima bwiza maze turerere neza igihugu gitera imbere aho ni